ubundi muri abo bantu bose ubundi nta muntu utagira inzozi ariko inzozi zitagira ibikorwa burya za nzozi ntacyo ziba zivuze ubundi amateka bajya bavuga bavuga ko burya intare intare ntabwo igirota ihiga ahubwo irayikora burya ni ko gashya kayo ubundi intare ntabwo ishoboye kuba yarota iri guhiga ntabwo bishoboka ahubwo ibyuka mu gitondo igahiga niyo mpamvu nawe utanyumva ndi kuvuga ngo ndi kurota nsobanura ahubwo ndabikora nawe kango kukore yari umusore agira hano bose ibintu byose bimeze neza ariko ukamenya yuko nta ntare irota ihiga ahubwo irabikora dore n'uyu arabikora ntavayo hano tayari ngewe n'abifitiye bose nta n'umwe uribuze kwicika muri abo bagabo bose bimeze bityo bigenda bite rero kuruzi ni wantedi william the future nibyo mba mbabwira ntabwo nshobora kurota nge mpiga cyangwa se ndote nkiranakora ntabwo bishoboka ibyo ngomba kubikora ko gahunda ibitaye ntabwo wagomba kurota paka ngo uzagere ku kintu runaka ucyicaye aho ngaho shahu niyo mpamvu ebyiri namuhaye akazi ariko nawe namubujije kurota adakora iyo rose arakora